Imitwe ya politiki yo mu Rwanda iravuga ko nubwo kwibuka genocide yakorewe abatutsi birebe isi yose n'abanyarwanda by'umwihariko ngo ari umwanya wihariye wo kwisuzuma ku banyapolitiki nk'uko bishimangirwa n'umunyamabanga mukuru wa PSD Dr Jean Chrysostome Ngabitsinze. Imiyoborere mibi ituma byinshi bipfa mu Rwanda aho byabaye ndengakamere kuko byatumye na genocide iba. Nk'abanyapolitiki rero twige mu gihe cyo kwibuka cy'icyunamo dusubiza amaso inyuma tukareba koko ibibi byabaye muri politiki bikadufasha kongera gutekereza usubiza umutima inyuma tukareba tukifuza ko bitazongera ukundi tukaranira ko politiki iba nzima iba nziza yubaka aho kusenya kandi bikanadufasha ko abayoboke bacu batandukanye hirya no hino twongera kubakangurira kumva ko amateka mabi ya politiki bagomba guhanira ko atazongera bakaba hafi abarokotse genocide yakorewe abatutsi bakaba hafi gahunda nziza z'igihugu zituma ibyo bitazongera. Umuyobozi w'ishyaka PS imbere kuri Mukabunani Christine avuga ko kubijyanye no kwibuka genocide yakorewe abatutsi hari ngombwa ko imitwe ya politiki yose ishyira hamwe nubwo yabifite imirongo y'ibitekerezo itandukanye kandi ngo igahagurukira kurwanya abapfobya n'abahakana genocide. Umuntu ntapfe n'undi ko badahuje ibitekerezo ahubwo tukumva ko niba umuntu mudahuje ibitekerezo ariko agamije kubaka igihugu muba mufite intego imwe. Abapfobya genocide ikintu cya mbere ni uko bahanwa kuko hari itegeko ribahana ariko tukabigiramo uruhare tubagaragaza kandi tugaragaza ko tutabyishimiye. Mu gihe cyo kwibuka kuri 2024 genocide yakorewe abatutsi Vice President wa mbere wa PR Honorable Munyangiyo Theogene avuga ko abanyarwanda bakomeje kugaragaza ubudasa mu guhangana n'ingaruka zikomeye z'i genocide. Ubudasa ni ukugira ubwenge buyobora igihugu yego burahari bari icyo bari barabuze ni kimwe bari barize ariko nta bumuntu bafite. Ubu rero imiyoborere myiza twiyemeje ni ukuvuga ko ubumenyi ubumuntu abantu batekanye ubukungu bwa mbere ari abantu akaba ari bo noneho wigisha imibereho ukuyeho kiriya bavugaga ngo igihugu kiruzuye umuntu ntabwo agomba gutungwa n'isuka gusa bigaro bari abantu badafite intumbero iri imbere nta viziyo bari bafite ariko ubungubu ikiriho ni uko ubungubu turimo twubaka umuntu ari we bukungu bwa mbere bw'igihugu ariko umuntu utareba aho ari gusa akireba mu buryo bugari ari mu Rwanda ari yewe no mu rwego rw'akarere agafunguka ukwishyira ukizana kukaba guhari ubutabera bukaba buhari akaba ari iryo pfundo twavuga ngo rikwinjiza mu majyambere arambye. Genocide yakorewe abatutsi ni kimwe mu byagize u Rwanda igihugu cyihariye kigomba gushyiraho demokarasi yihariye nk'uko bitangazwa n'inararibonye Mugesera Antoine ndetse n'umuyobozi w'ishyaka Green Party Frank Habineza. Turashaka ko n'abanyapolitiki batabona ko demokarasi yacu imeze nk'iy'Abanyamerika itameze nk'iy'Ababirigi itameze nk'iy'Abafaransa imeze kuko demokarasi twayubatse dushingiye ku mateka n'ibibazo twabayemo. Nduvuga ngo ntabwo twafata igihugu nk'u Rwanda nka Kenya batigeze bagira ibibazo nk'ibyo twagize bisaba yuko tugomba kujya ko twakumvikana ku bintu runaka. Ibyo kumvikana cyo bita consensus turacyemera. Babajije uko bateguye gahunda yo kwibuka genocide yakorewe abatutsi abayobozi b'imitwe ya politiki twavuganye bavuze ko barushaho kubikangurira abayoboke b'iyi mitwe kandi bikagendera kuri gahunda rusange yateguwe mu gihugu. Ntabwo twe tutandukanye n'abandi banyarwanda twe dukora ibikorwa byose biri mu munyarwanda uyu munsi wa none mu gihe cyo kwibuka abanyapolitiki bagira umunsi bahariwe turawitabira iyo dusohoza icyunamo tukabashyira hamwe n'abandi ntabwo turiho gusa ngo PSD yabuze aba cyangwa se abandi babuze abanga tubona ari abanyarwanda babuze bari bafite ibitekerezo byiza. Ntabwo ari icyunamo cy'abanyapolitike cyangwa se cy'imitwe ya politike. Ishyaka rero PS imbere kuri naryo riri mu cyunamo kimwe n'abandi banyarwanda bose ndetse turanahamagarira n'abayoboke bacu kwitabira gahunda z'icyunamo kwibuka kuko twese bidufitiye akamaro ni gahunda y'igihugu cyose. Iminsi ijana yose dukorana porogaramu hamwe n'abandi ariko tugakangurira abayoboke ba PR n'abanyarwanda muri rusange ko ibyo byiciro byose babigiramo uruhare ari ukujya gufata mu mugongo abacitse ku icumu ari ibikorwa byo kumenya ayo mateka tukigisha bakajya mu biganiro. Kubungabunga ubumwe bw'abanyarwanda ni rimwe mu mahame remezo igihugu cyemeje kugenderaho ndetse ubu bukaba ari na kimwe mu gitonderwa mu ihuriro ry'imitwe ya politiki yemewe mu Rwanda. Jean-Pierre Kagabo, i Kigali.